Ngiye ngundi ibintu bimeze nk'iby'abakongomani bigaragara nyine bipika ibintu by'ibisazi nimba ari abantu benshi bakarya bakabyina nimba ari ahantu hanini nk'uwama nkayikorera nko muri arena abantu bakuzura hakaba nyine lit kuko abari umunsi utazigera wibagirwa mu buzima rero umunsi utazibagirwa mu buzima ntabwo ugomba kuba usa n'iyindi ugomba kuba ari ibintu bifatika niyo bitaba birimo amafaranga menshi ariko birimo ibyishimo byinshi rero ibyo ndabikunda. Yes, nongeye kubasuhuza n'umuhungu wanyu mukunda cyane Orphibayo 007. Bien, nongeye kuba ikaze ni Daily Play musanzwe n'umundi mukurikira kuri Irebe TV. Nibagiye gukora subscribe. Yes, ngaba ndi kumwe n'umwari ukiri muto cyane. Ikaze. Murakoze cyane. Amakuru ni meza. Ni meza cyane cyane. Yego. Abakuri bise. Bonga corona. Corona guys. Bitese. Sava. Uri kubasha kwirinda? Cyane cyane bifatika. Ndakubona amafreshere. Molo. Bien. Ushobora gutagira twibira bya n'abadukurikiye uri mu ntoki. Amazina yanjye ni Kirenga Albina Sydney. Nk'abandi umunyarwandakazi, nk'abamba mu Rwanda. Abantu benshi bakunze kumbona mu bintu by'imyidagaduro, logistique, byose urebye ibyinshi. Yego. Wizehe ntangira amashuri abanza nahereye muri Escaf Nyamirambo nyuma njya kwiga ayisumbuye muri Fawe Girls School nyuma ngera muri Lycée Notre Dame de Citeaux nsoreza muri Mount Kenya niho nagarukiye. Okay. Umwaka ushize cyangwa narangije 2017 nibwo twa graduatinze ariko ko ntari ndi no mu Rwanda ntago nakoze ari amaseremoni yo kwambara n'ibindi nk'ibyo. Aho barabitereye iki? Narize logistique. Okay. Ndabona ufite akantu ku mutwe kwa fe yawe kavuze iki? Bakunze kukita gasimbi cyangwa isimbi. Bakazi kuri Teta Diana nanjye rero ndagahorana niwe nabirebeye ko mukunda mwireferaho ku bintu bimwe na bimwe rero kari mu byo nafashe by'ibyiza. Arabizi ko bikora nawe? Ajya mbona nimba ari ibintu bya sinzi akabantu benshi bakunze kumpamagara bakamunyitirira ariko ntago dusa cyane ariko kubera kano kantu abantu benshi abatamuzi neza isura bakunda kugira ngo ndi Teta. Ntago murahuraho? We ntago turahura. Okay. Baramutse muhuye n'iki kintu wamubwira? Nkeka ko ari ikintu namubwira namushimira kuba yarafashe aka kantu k'umuco akakagaragaza ku bakobwa bose umukobwa wese ukabonanye ukeka ko akomoka muri Afrika. Urumva na aka design keza yazanye. Ikindi afite ijwi ryiza no kumushimira ibihangano byo ashyira hanze. Ndumva ari ibyo. Okay. Igatugaruke kuri wowe akenshi abenshi bakunda kubona ubyina. Ni impano ufite cyangwa byaje bite? Kubyina ni ibintu natangiye bintunguye kuko ntago mbere nabyinaga nkiri umwana. Ni ibintu nakoze ko ngera muri secondaire bashatse kunyuzura. Barambwira bati nutabyina uzajya uvoma uzajya uterura amabase uzajya udusasira n'ibindi. Rero kubera nari mfite ubwoba ndi muto cyane ndavuga hano kugira ngo n'imibereho ngombe nkora ibyo bashaka. Rero niko kubyina mbyirinye mbona binavuyemo nkabona ndanabizi mpera icyo gihe kugeza na n'ubu rero ni ibintu nkunda. Uyu munsi ubona biri kugufasha iki? Kubyina bimaze gutuma ngenda mu bihugu byinshi bimaze gutuma menya abantu benshi hari n'akazi bimpesha kadahuye nabyo. Rero numva ni ibintu byiza ku buzima bwanjye no kubw'abandeberaho b'abakobwa mu Rwanda no hanze yaho nimba bahari bakabikunda. Ubasha kubyumvisha utababyeyi nimba bafite kuba sigabyina? Ababyeyi rero banje ni abantu bumva cyane cyane ko ukurikije ibyo nize sinari nkwiye kuba njya mbyina kuko njya kwiga nize math physique. Umuntu wize math physique ntabwo ushobora kumva ko ashobora kugira gute kubyina. Urumva rero njye ni nkaho naciye panya ku mpande. Rero izo panya barabibona kuko ziranyinjiriza nta kintu nkibasaba kugeza na n'ubu. Ibyinshi nanabasabye usanga mba nabyishoboreye kandi ugasanga mfashije n'abandi kandi nkoresheje wa mwuga abantu benshi navuga baseka. Yego. Iyo umuntu akubonye yabona ukiri mutoya ariko ahita yibaza byinshi bindi waba ufite. Hari impano zikurimo. Ni ukubyina gusa?
si ukubyina gusa ubwo nkora ibintu byinshi nkurikije nkora ibyo bya logistique nakubwiye ni nko gucunga imari ukuntu n'ibyinjira n'ibisohoka nzi gukora marketing nkaba nacuruza ibintu mu buryo bwihuse mbasha gukoresha indimi mu bintu byinshi nkora bunyamakuru buriya yego ubunyamideri gukina amafilme donc ibintu byose nshoboye cyangwa se nize nkamenya ndabikora ariko bipfa kuba biri legal icyo muramvuga kuko ikintu cyose ukora kiguteza ibibazo na leta bundi ntago aba ari sawa gute ibintu bitemewe n'amategeko ntago ibyo njya mbyireferaho nubwo mba nshaka kubijyamo njya mu bintu bitazaneza ibibazo kandi noneho birimo kuba ntizitira ibyo mbonye byiza nshoboye ndabikora hari filime warakinnyemo yego nakinnye muri court métrage yitwa Why Me bajya bajyana mu mafestival ariko ntabwo barayisohora kubera ibibazo bya corona indi nakoze ni Notre Dame du Nil ndumva mushaka kuba mwarayibonye ni film yahuzaga abanyarwanda ariko harimo n'abarundi harimo n'abafaransa nyirayo akaba nawe ari umufaransa uvanze n'umwafganistan ubwo rero yaje kuyikorera ino ituma tugenda tuzenguruka gutyo gutyo muri uri actrice watari gutyo ndagerageza iyo filime isobanuye iki kuri wowe cyangwa se niki kirimo ni filime igaragaza igihugu cyanjye ibyo cyaciyemo cyane cyane ko yerekana ibintu bitigeze bigaragara birimo abakobwa ni filime irimo abakobwa benshi kurusha abandi bakinnyi muri filime ku buryo yerekana abakobwa bari mu kigo icyo kigo kiranahari Lycée Notre Dame de Citeaux ikaba yerekana ukuntu mbere bari innocente uvuka uri umuntu usanzwe ntabwo umuntu avuga ngo ahita umwicanyi ariko avec le temps ibyo wumva mu rugo bakubwira uyu muntu umwange uyu muntu gutya yerekana amateka y'u Rwanda ariko aturutse muri innocence nyuma hakavamo urwo rwango twagiye tubona niki yagusigiye iyo filime kuri wowe nsigiye platform ngubu ntago byangora cyane gukina amafilme njye ku bwanjye kindi igusigira finance kuko filme nk'iri bira international bakwishyura neza ikindi tumumenyana n'abantu utaruzi ko mu buzima uzigera umenya ugera ahantu utaruzi ko uzigera ugera yego wakinye filme se buri wumva ari impano cyangwa wumva ko ushaka gushakira cash bwa mbere njya gukora casting ntago nari nzi ko nakina filme ariko nari nzi ko navuga ko nabasha kuvuga kandi sintinya kamera cyane ariko ntabwo nari nzi ko bavuga ngo action nkakina ibyo bintu gusa ni ibintu byasabye nk'amezi 2 batwigisha muri mashirika hari uwo mugabo yakomezaga azatwigisha turi abakobwa benshi ni naho yagiye akuramo abo azaha amahole muri iyo filime ye wowe wakinnye buriya nakinnye ndi de bande babandi bita ba de bande babagome reka wakinnye de bande yego tunyuremo tubwire ko wabaye de bande rero byari bigoye kuko siko nihe mu buzima busanzwe ariko urabyiga umuntu ashobora kukwigisha kuba umugome ukamuba koko atari ukuvuga ngo urabiba mu buzima bwawe ayo ni amahitamo yawe ho kubona ubuzima bwawe ariko muri filime ushobora kwiga gukina role kandi ukayifata kuko ariko nanone binahera kuri character usanga we nk'umuntu kuko twari abakobwa benshi harimo n'abagiraga amahane kundusha ariko we umuzungu watukoreshaga yatubwiye ko yagiye kunturanya akurikije amaso yanjye avuga ko amaso ya kamera nimba sinzi ukuntu babigenza mu buhanga bwabo hari ukuntu nkoresha amaso nkaba nagaragaza umujinya cyangwa ubugome ubwo rero ni muri ubwo buryo ariko twamaze amezi 2 twiga njye n'amazi amezi 2 yaranagusuraga mu rugo iyo bishobotse bitabishobotse agatumira iwanyu kugira ngo akumenye neza amenye uyu muntu yavutse ate ese yakundaga kurya iki urumva nibwo buhanga bw'aya mafilime international bamenya base yawe kugira amenye ati uyu muntu ninshaka kaba umugome ndazana ikintu yanga kuko ni nko kwereka ni nk'ukuntu bereke nk'inzovu umuntu yanga wenda ahita imwica kuko babagariye ya memoire rero kugira nanjye mbashe gukina role narakaye cyangwa umugome yajyaga azana ibyazi kuri njye kugira nibavuga action nkine neza nk'ibiki yazanye bituma agusembura ukaba ibyo rero nibanga kuko n'ubuzima bwanjye n'ubuzima bwanjye ariko yirefera ku bintu azi ese wanga iki mu buzima arakubaza ese iyo ucanze umerute ni muri ubwo buryo akwinjirira kugira ngo abashe kugukoresha action runaka ashaka yasanze wanga iki vanjye nanga umuntu usuzugura
kuko nanjye ntawe mba nasuzuguye ikindi ubuhemu umuntu uguhemukira nta kintu mbese injustice nanga injustice yego donc ni cyagendeye kugira ngo ufate ikintu yorore cyane cyane nibyo ikindi no kukumenya wowe ubwawe no kugutoza kuko wiga script ukajya uyireba ukamenya uyu muntu ngiye gukina yitwa gutya ateye atya ngo mbe rero ndeke kuba Albina mbe uyu muntu ndi kureba wowe iyo urebye role bagoye basanze ibyo bintu bimerita kuri wowe kuri njyewe ipara ko nshobora kuba naba umugome bishatse kuko nasanze nabikora sinzi ariko ntago navuga ngo ni ibiki bindi ni bwa buhanga nyine bw'umudirector wa film mu guhitamo abashaka ikindi ni wowe mukinnyi gukina ibyo agusabye turi hano ushobora kwibuka ikintu waba warakinnye muri film kikagutangaza ku buryo ushobora kuba wicaye ngo ukaba wakiactinga muri filime nyirizina ho si cyane ariko turi kwiga gukina hari ibintu yabwiraga umwana ngo naza mfukame imbere mukubite ujo ntimukubite me mukanda mutuke mu maltraite rero ni ibintu byanshotse kuko nubwa mbere nayo mbonye umuntu nzi w'inshuti yanjye mfukamye imbere ari kunsaba imbabazi bameze nko kugusipiriya nka kuriya sinzi umwana bakoze nk'ikosa rero biragushoka iyo urebye nabi rero ushobora no kuguma gutyo ubuzima bwose niyo mpamvu iyo urangije gukina filime bagusaba kujya ahantu ukaruhuka ukibagirwa iyo role wakinaga muri icyo gihe runaka kuko twamaze nk'amezi 3 rero deja muri amezi 3 bibaza ukuntu ntabwo nari nka gutya nari narabaye undi muntu rero byasabaga ko njya ahandi nka refreshing nkaba undi muntu aho wicaye ushobora gukora nk'amasegonda nka 30 uvuga uti nakinnye muri ubu buryo ubishobora kubishobora nabishobora ko ntabwo nabikora ubu kubera iki ni nko kugarura wa muntu nyine wo muri iyo filime ntabwo ari byiza kuri njye wabikora nk'urugero gusa bati ngo njye nabikoze gutya ubwo uzabashyirira agatrailer uzabashyirira agatrailer kubera ni nko kugarura past c'est pas du tout bien parce que ubu se nimva hano nyuma ya interview ndamera gute c'est pas bien rero action barakinnye nk'iyo ngiyo surtout iyo ari action igoye ubu ugomba kuyibika ahantu muri boîte njye mba narayibitse rero nongera kuyigarura ariko ngiye mu kazi nyirizina ujya wibuka nk'ikintu waba waraciyemo utajya yibagirwa mu buzima bwawe niyo traje nyine yo gukina je pense ko ari cyo kintu cyanshotse mu buzima parce que bagukura iwanyu bakwambura telefone akenshi mbese uribagirwa ubundi muntu for a long time buri joro uri muri acting nyika ko ari cyo kintu cyanshotse gituma mbundi muntu till now ko birakurikirana ntabwo ushobora gushira kuko abantu badakurikiye baraza kugira amatsiko y'icyo kintu mu rwego kugira ngo tunabamara amatsiko watunyuramo niyo wabiceje kwateri ibi ngibi ese ari ikintu waba wicuza ko warakinnye nko muri iyo filime cyangwa yaba yaragushimishije bon kunshimisha yaranshimishije kuko yatumye nkora ibyo ntari nzi ko nakora ariko ikimbabaza ni sinzi nimba navuga kimbabaza c'est juste que umaze kwireba nyuma akubona ukundi kuntu ntabwo atekereza ati Albina ni umuntu witonda pardon ou soit ni umuntu umeze gute se umwana mwiza kenshi ahita abona image yabonye nk'abantu bakureba nko hanze avuga ati ko biri kose nubwo yakinnye ari umugome asanzwe ari umugome urumva rero aho uca hose ukumenye utavuga ati wa wundi ndumva ari icyo kibi nta kindi kibazo umuntu mwakinanye uyu munsi mubanye mute abenshi ni inshuti zanjye magara abandi turavugana ubuzima bwarakomeje nyine ni inshuti nshyashya turi mu bihe bya lockdown aho benshi byari bitoroshye wowe wabashije kubitambukamo lockdown ngewe mbona ari nk'isomo nisubiyemo ndeba ibintu ntari nzi gukora ndabyiga ndeba abantu ntajyaga mbasha kuvugisha ndabavugisha bon apart yuko utinjiza nk'uko winjizaga amafaranga bitewe n'uko utajya mu kazi udahura n'izo opportunité ariko ibindi byose ni chill nta kibazo wizemo nk'iyi mirimo ubwo muri guma mu rugo guteka
gusigara mu rugo nkamenya urugo ibintu byose rukeneye ndumva ari ibyo. Speciality yawe buriya ni iyihe mu guteka buriya? Ibiryo bisanzwe, ibiryo bisanzwe, umuceri, ibiki byose mu buryo buri manye no gukora amadesert. Yego. Muri ibyo byose ukunda kwigiza? Ni dessert nyine Gusa. Oya, si gusa mais bon nayo ni sawa, ndayikunda njye ubwanjye ariko n'ibiryo bisanzwe ndabikunda. Okay. Ufite iyi mishinga se muri noneho nyuma y'ibi ngibi dore ko twavuye muri Guma mu Rugo? Urebye ibyo nari nsanzwe nkora n'ibyo ndi bugume nkora muri mu byo nize muri kaminuza no gukomeza ubuzima busanzwe mfasha uwo nshoboye cyangwa se ubishaka. Ya ndumva ari ibyo ngibyo, nta bindi bintu birenze ngiye gufungura cyangwa iki, ariko ibyiza nzajya mbona niko bizajya bigaragara ku bankurikira. Ndumva ari ibyo. Ari televiziyo imwe ukunda gucaho, nashatse wenda kuba navuga ubu nonaha ukunda kubyina cyane. Ku bana b'abakobwa kenshi ntabwo bimenyerewe, ibyo bintu bashaka kubitambukamo ute? Nibyo iriya televiziyo Flash TV tugitangiraho bibazaga ko hari abakobwa bagiye kuzajya abenshi babyita ngo kumansura, niko navuga ngo bamansura muri weekend, buri wese yagiye abyita uko ashaka, ariko twe twari tuzi intumbero dufite ni ukwereka abandi ko bagomba gutinyuka. Ikindi ni akazi karabuze, nubona akazi keza kemewe n'amategeko kaguhemba neza kucyo utagakora nta kibazo kirimo, kandi en plus ukora ibyo ukunda. Nkanjye nkunda kubyina, nkunda kuvuga, nkunda kunezeza abantu bandeba cyangwa banyumva, kuki ntabikora kandi mfite ingingo zikora, kandi mbonaho ndyama iyo ntashye, nta limite nimwe mbonamo, ku buryo ni ibintu numva umukobwa wese wibonamo iyo mpano cyangwa wumva yabishobora nafate go ahead, nafate iyo ntambwe ahitere, kuko ubuzima ni buto, ntabwo uzi igihe uzamara, so it's better to do it the early the better. Nyuma y'ibyo bintu feedback imeze ite? Feedback ni nziza cyane ku bantu fate barabanje barabinenga, ni ibintu tumenyereye mu Rwanda, barabanza bakakunenga ako babona ko bya bintu uri kwinjiza uso turi kumera neza kurushaho, bose baza bakugana. Ubu rero ndi muri ya etape yuko bose bari kungana. Ubwo rero ukubwira byiza arahari, ukuryarya ntiwamumenya, but ukubwira neza uramushima, ukubwira nabi uramwihorera ukikomereza. Ubu ndi muri feedbacks nziza urebye. Yes, ni Albina tukiri kumwe muri Daily Play. Albin, reka twigire mu buzima bwawe busanzwe. Wigeze ubeshyaho? Yego, nta muntu utabatabeshya, ndumva narabeshyeho. Ni iki kintu waba warabeshye ukavuga ati hano ndamuhamije tu? Ikintu numva narahamije abantu n'ikera. Nkijya mu bintu by'abamisi, hari ukuntu bakubaza bataranagupima ngo ureshya gute. Ndumva narababeshye. Wabeshye iki rero? Sinzi metero niyongerejeho ntari mfite. Yego, ndumva aricyo gikaze. Buriya buri muntu wese afite ibintu agenda acamo. Albi, ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 23. 23. Umunsi wa mbere wasomye umuhungu wari ryari? Yari itariki umwaka. Hari ryari mba wibuka ntacyo bitwaye? Igihe ushaka ya specific mu mwaka, ushaka specific mu iki? Uko bifite byose ntacyo. Yari mu kwa gatanu ku mwaka ushize. For the first time, yego. Okay. Ufite umukunzi? Yego. Okay. Ko bari kwigusha guseka. Nturi kubyemera, ndi kubyemera. Arahari. Arakoze cyane. Albin. Baramutse baguhaye amafaranga. Kugambanira inshuti yawe. Yabarangana te wabyemera? Inshuti yanjye isanzwe magara cyangwa inshuti yanjye in general? Uko bishaka yeye. Kumugambanira mu buhe buryo ba exact ukamutanga? Oya, ntayo nafata. Kubera iki? Kubera amafaranga tuzasiga hano ku isi. Ariko uwo muntu nyamara wowe numfa uzatanga undi sinzi wari wazahora kwibuka kuko utigeze muhemukira gutyo. Ntabwo numva ko
amafaranga nge yatuma nsara oya yes Albi ni ikihe kintu ku mubiri wawe wanga bigenda bihinduka uko nkura ariko mbere nangaga amenyo kubera iki kubera hano hasi ni impingikirane niyo nangaga ikindi se niki uko ndeshya kubera iki wabyaga kubeshya bon najyaga mbona nyine umufani nako nyibibona ariko nkunda umukobwa muremure mbona ari igihangange mbona hari kuntu biguha level nyine mu buzima statue mu bantu ako iri mugufi yego buri sawa ariko nyine abantu baba kurebera hasi atariko bitesha okay nako bumva bakwibera maremare bishobotse imana ibi bimpaye nabikunda ariko uko nabifite kundi nyine nta kibazo ndabyishimiye okay yari Albina turacyakomeje tugeze muri basaza yacu y'uyu munsi basaza yacu urayizi oya mbwira ni ikibazo wumva rimwe ko gisubiza amasegonda 10 okay are you ready okay let's get ready okay kuko uri umushitsi bura turaza wenda kuguha amahirwe n'abamenye yego muri basaza yacu y'uyu munsi ugiye guspelling ngiye guspelling ijambo ni ringiri kenkayeri kenkayeri ndabivuga muri uru rurimi mu Gifaransa ushaka mu rurimi rwose ushaka QUINCALLLERIE kenkayeri tigutekereza niba bivuze neza fate mbanzemo n'icyongereza yes yari basaza yacu y'uyu munsi turacyari kumwe na Albine ikaze basaza ikaze Albine ni irihe kosa utagihibagirwa wakoze mu buzima bwawe si nko gushwana se n'umubyeyi ndumva ari icyo ngana mupfuye ikibana nashaka gutwara telefone muri Antana aranga mpita nyimujugunyira ndayimena ndamubwira ngo ndamwanga gusinza impamvu ari umubyeyi wanjye ndumva ari icyo kuko nyuma narabitekereje nsanga nakosheje yabyakiriye ate yarababaye nk'umubyeyi wasanga yaranarize nimba ntabizi ko njye nahise nsubira ku ishuri ndinjira mu kigo wasigara ku muhanda ahagaze andeba urumva naramubabaje rero nyuma byaje kugenda bite ubwo nyuma nyine yabonye ko nkunda telefone arabizi na n'ubu ariko nasanze nta n'impamvu yo kujyana telefone ku ishuri yari mu gihe cy'ibizamini ndayitwara ngo nkore iki ni bya bintu umuntu akora ari umwana ariko ugasanga nta bwonko yari afite nyine no guhubuka baramutse baguhaye amahirwe yo gukina muri filime uyu munsi wakiniye rero buri ubu ngubu zose ngenda zikunda ntabwo navuga ngo hari yose ngiye nyiga akaba ari filime iri bumpembe neza iri buzamure platform yanjye nayikunda wayikina yego nta kibazo nta kibazo Albine dukore ko urugendo se cyangwa twikomereze na story biraterwa n'igihe mufite nta kibazo mfite Albine ni ikihe kintu wibuka uyu munsi cyakunejeje kikaba cyaratumye urira mu buzima ko ati iki kintu ni iki ikintu cyanejeje nkeka ko ari ukubona ko ndi uw'agaciro hari ibintu nagiyemo mbona ukuntu bakwakiriye birenze uko wakekaga nk'umwirabura hari ahantu ugera ukavuga utari ahantu wenda bashaka kunsuzugura nurutse muri Afurika ndumva akana k'akirabura kari aho ariko ukuntu akeye bamuhaye kuva igihe nagezeyo kugeza igihe mviriyeyo ntabwo nshobora kuyibagirwa kuko nararize kuko nshima n'Imana aho ni hehe tuba twagiye muri festival muri Canada batwakira neza muri hoteli ihenze dufite ukabura umuntu umwe ufite nk'aba bodyguard bawe bane ufite ibyo ugaburirwa byiza ufite ukubaza umeze ute donc ntibitaye ngo njye nuruka muri Afurika ndi umwirabura se ahubwo bitaye ku cyo mfite ndani muri njye
rero ni ahantu nahawe agaciro ntabikekaga bituma nshima Imana cyane. buri muntu agira inzozi mu buzima, izawe waba uzizi? Izanjye ni ugutsinda no gufasha abandi. Ndumva nta kintu runaka mvuga ngo nzakora cyonyine, ahubwo ikintu cyose cyatuma mfasha abandi batabishoboye kandi kigatuma nishima njye ubwanjye, n'izo nzozi ndumva arizo. Barakoze cyane. Albine, turi kuganira no ku musozo, hari ikintu kimwe kiri hano hanze. Uramutse utwaye inda wabyitwara mute? Byambabaza cyane kuko si cyo gihe, ikindi ni ukubyakira nyine ko byabaye, ndetse nagirana nta kundi. Bamwe kubihutira kuba bazikoramo, wowe mubyara? Ni bibi kuko uba wishe umuntu, ariko njyewe ntabwo nabyifuza kuyigira ngana gutya. Ntabwo siyo vision, sizo nzozi rwose. Ntabwo nshaka umwana ngana gutya rwose, kuko nanjye ndakirera, ndakishakishiriza ubuzima, ndakiyitaho. Hari n'ibyo ntabasha kwikorera, nsaba ababyeyi banjye. Rero kujya kuzana undi muntu ku isi ni responsibility itabaho, kuko umuntu abazahora ahindukira kureba, fasha, nyereka. Nawe ubwo nturabibasha rero kujya kuzana undi muntu ku isi, umuntu umuhemukiye, umuzanye mu bibazo ku isi iragoye. Rero numva bibaye ari ibishoboka namuzana ku isi nanjye niteguye, ariko binguyeho nese nagirane ndamwakira nkamuzana nyine. Ugitekereza ku bukwe bwawe ukuntu bwaba bumeze? Si cyane. Nicyo kintu tubwira. Si cyane, ariko bugomba kuba bupimpinga. Njye ngundi ibintu bimeze nk'iby'abakongomani bigaragara nyine bipika, ibintu by'ibisazi. Nimba ari abantu benshi bakarya bakabyina, nimba ari ahantu hanini nk'uwama nkayikorera nko muri arena, abantu bakuzura hakaba nyine lit, kuko aba ari umunsi utazigera wibagirwa mu buzima. Rero umunsi utazibagirwa mu buzima ntabwo uba ugomba kuba usa n'iyindi, ugomba kuba ari ibintu bifatika, niyo bitaba birimo amafaranga menshi ariko birimo ibyishimo byinshi. Rero ibyo ndabikunda. Abakobwa bakunda kufata ingoyi n'umugabo wanjye w'inzozi. Kuri wowe umugabo w'inzozi ni iki kuri wowe? Ukunda Imana, ayubaha bishobotse, udasa uruhu nanjye, ubwo no kuvuga utirabura cyane nkanjye, ubwo ni imibiri yombi y'inzobe, abazungu kuzamura twagiye. Ikindi w'umuhanga, nkunda abantu b'abahanga cyane, abahanga mu biti, intellect, wa muntu uvugisha niyo yaba ari kublaga ariko akaba afite ibitekerezo bizima, kuko umuntu yabasha kwihatanira. Nimu wabakenewe ndamwara abakire mbere mu rugo rwanyu, azabasha gushaka inzira, azabasha kurera wa mwana uje ku isi mushyashya, mwereka ati kora ibi wikora ibi. Donc ufite ubwonko bukora neza, uwo ngo baba ari sawa. Niki wakwisabira abajene muri rusange? Nabasaba kudaringa, aribyo byo kugerageza byose bashoboye. Ikindi bakunde bagenzi babo kandi bagira umuhate, kuko nakomeje mbivuga, umuntu afite pesi ntoya, surtout noneho muri quarantaine abantu benshi bagiye bapfa. Rero wowe kuba ugihari ntabwo ari uko Imana iri kublaga nawe, nuko ifite ikintu ushaka ko ukora. Rero wisinzira, kora kandi ukore cyane, ubundi uyishimire, wiryamire. Urakoze cyane, turagushimiye. Urakoze cyane.